Yesu duciye bugufi imbere yawe turagushimye kubw'uyu mwanya mwiza umwanya w'umugisha duhaye kugira ngo twige kugira ngo tukumve umugisha ukomeye kubana nawe Imana muri uyu mugoroba umugisha ukomeye guterana abera bawe muri uyu mwanya ngo twumve icyo tubwira unyemerere Mana nkugireho umugisha uyu mugoroba unyemerere Mana ngo uvugane natwe uvugane n'imitima yacu uvugane n'imitima yacu Mana uvugane n'imitima yacu ntaba ari twebwe ntaba ari jewe uvuga ahubwo ari wowe uvugira muri twe turaguhamagaye turakuraritse kugira ngo ukore byose muri twe mu izina rya Yesu amen haleluya reka dusome ijambo ry'Imana reka dusome ijambo ry'Imana muri Yesaya ibice 6 Yesaya ibice 6 reka dusome ibice 6 umurongo wa mbere turageza ku murongo wa 8 mu mwaka Uziya yatanzemo mu mwaka umwami Uziya yatanzemo nabonye umwami Imana yicaye ku ntebe y'umwami ndende kizwe hejuru igishura cyayo gikwira urusengero abaserafi bari bahagaze hejuru yayo umuserafi wese afite amababa 6 abiri yayatwikirizaga mu maso he yandi abiri yayatwikirizaga ibirenge bye ayandi abiri yayagurukishaga umwe avuga ijwi rirenga abwira mugenzi we asingiza ati Uwiteka Ngabo arera isi yose yuzuye icyubahiro cye ifatiro zirebe umuryango zinyeganyezwa n'ijwi ry'uwavuze ijwi rirenga inzu yose yuzuye umwotsi maze ndavuga nti ni ishyano ndapfuye we kuko ndi umunyaminwa yanduye kandi ntuye hagati y'ubwoko bufite iminwa yanduye kandi amaso yanjye abona umwami Uwiteka Ngabo maze umwe mu baserafi arahaguruka aza aho ndi afite ikara mu ntoki ryaka yakuje urugara rw'icyanya arikoza ku munwa arambwira ati dore iri gukoze ku munwa gukiranirwa kwawe ugukuweho ibyaha byawe biratwikiriwe numva ijwi ry'umwami Imana iti ndatuma ninde watugendera maze ndavuga nti nije nagituma amen muri hano twasomye ahantu turaza no kwifashisha hakeya turahasoma muraza kubyihangana kugira ngo ntawe wumve nabi nashatse ko dusomera iyi nkuru iresha kugira ngo tuze kuganira niko twifuza ko twakoresha uburyo bwo kwigisha nubwo nsanzwe kumubwiriza cyane ariko nicyo twifuza uyu munsi ariko nidakunda turakoresha ibizaba byabonetse nishimiye kuba mbana namwe Imana ishimye ishimye kubana n'ababyeyi bacu ishimye kubana ndetse n'abantu tw'abanyamubwira abantu tw'abanyamubwira icyenda umunani Imana ishimye ko nabo bataramenya none atari kwishimira ko batagiye bagombaga kuza ahubwo ari kwishimira ko nabo ibyo byose bubaka mu gihugu n'ibyo tubagana amazina yitwa Mazimpaka Shaka Joseph ni umubwirizabutumwa bwiza ushishikajwe no kubona ubutumwa bugera aho butari bwagera ubuzima ushatse ubuzima umushinga cyangwa ibindi ariko ikibazo cyo nuko dushishikajwe no kugeza ubutumwa bwiza aho butari mu izina rya Yesu
reka mpera rimwe na rimwe hari igihe abantu bibwira ko ubutumwa bwiza bwageze ahantu hose ab'inyuma tugomba kumvikana haribuze ngo rimwe na rimwe hari igihe abantu bibwira ko ubutumwa bwageze ku isi yose ndetse n'iyo dusomye muri bibiliya hari aho usanga bavuga ngo ko Imana yamenyekanye ku isi hose ariko ndagira ngo babwire ngo ubutumwa bwiza ntabwo bwari bwamenywa ku isi yose ndetse hari abavuga izina rya Yesu bakakubaza ngo ninde atuye he ko twumva ari umuntu mwiza abahita uza no kumusura kandi atabikwigisha bakamusura ntabwo bazi isi ituwe na miliyari 7 zirengaho ariko 2 na miliyoni 600 ziherereye mu moko atarigeze y'ubutumwa bwiza miliyari 2 na miliyoni 600 umunsi ziba mu Rwanda ziherereye mu moko atarigeze yumva ubutumwa bwiza biteye ubwoba biteye agahinda ko hari abantu batari bagiye mu mezi akoze hari neza mu materaniro gatananezerewe atari kubera ko hari nkwiye kuba nezerewe cyangwa atari kubera ko hari ibintu bitanejeje ahubwo kubera agahinda kuko aracyari abantu benshi babitungwa n'itwabaza batari bagirwa amahirwe yo kubwirwa amakuru y'umwami bisibura ngo bamwambi ariko bisibura banaherukiwe nyamara turi hano mu iteraniro twishimye tunezerewe ariko bisa nkaho abo bwose bitatureba nibyo hari igihe tuba tudafite ayo makuru ariko hari igihe tuba tuyafite tukayirengagiza nkaho ntayahari mbese abantu bo muri Kenya mushobora gutinyuka mukavuga ko mutazi ko hari amukatana mu butumwa bwiza duturanye n'abacu bari hano ku isi abantu bazaje gusa bagiye guhaha amahuzu n'ibirato n'ibindi mbese ntitwa hari uragira umwete wo kubwira umwe muri bo yakwegera byibura ngo agerageze kubishakaho umusubizo byibura se hari uragira umwete ngo azabwire udatekereza ko yaba agusha kubikora amubwira ati hari ahantu hari umuntu utari kumva Imana wanyemerera ko umuva kutotsibukanye reka mbibutse bimwe mu bintu byabaye muri Bibiliya uretse iby'uruza ariko ntunagaragara ko bizabije babagabo bane bahetse mugenzi wabo baragenda basambura igisenge bamuhanura aho Yesu ari uyu muntu ntiyashoboraga kwijana wenyine ngo yigeze aho kusitari yari arwaye ariko yari akariye abahamugeza reka mbabwire ngo nta yindi Imana yateguye abantu batari bumva ubutumwa bwiza bazabwumva batunyuze keretse twebwe abamaze kumenya ubutumwa bwiza mfite ubwoba rero mfite ubwoba bwinshi buvanze n'agahinda dukorere wacu twamenye inkuru nziza y'umunezero turagenda turaceceka izo mpamvu itatureba ukiza abandi ugahita tukaririmba kuzaza ryari mwami tukaririmba kuzaza ryari kuzaza ryari kuzaza ryari gucuruza tugasa n'abategutse Imana tugasa n'abategutse kugaruka ku Mana ariko tutitaye ku barimbuka ariko ndagira ngo mbabwire ko Imana ntibakunda kurusha abarimbuka mwese muri abana bayo cyangwa se muri abantu baje uti gupfuma yuko ibakunda wanasifiwe haleluya Imana ishishikajwe cyane n'ubukungu bw'abari kuruta ko mugenda Imana ifashe uze kubara faso niho mbabona ibitaje ndabivuze kugira ngo ubaze haleluya
sibyo gutirikana ubwira Imana akora Imana kwereka ko haleluya wanasifiwa yasobuja gutegetse ndetse icubahiro cye cyabaga ari icubahiro cyawe kubabaye abasirikare si nkuko byari bimeze je sinabaye we ariko bake twaganeye nivyo nagiye mbona niko bimeze reka tugaruke ako karagaciyemo nenda nibishoboka turagasoreza kubera ko ntifuza gutinda tugiye kuganira kuri iki gice cya Yesaya tuvugeho amakuru makeya turebe ngo mbese niki kirimo amen haleluya ndifuza ko twumva iki kintu ko ndakinginga Imana kugira ngo ifashe mbashe kubitanga havuze ngo mu mwaka umwami Uziya yatanzemo amen Yesaya yabonye Imana. Iyi ndirimbo twagiye turirimba kenshi tukaririmba tukayisubiramo umwaka ukaza undi ugakurikiraho tukayiririmba ariko rimwe na rimwe baje kutwigisha bakatubwira ngo Uziya ngo yari yaratumye Yesaya atabona Imana bakagira uburyo babisobanura ariko siko ibyo nyine ni ibyabo bivugiye baratekereje nyine suko ariko sibone ndakuvugaho cyane hano twabonyemo abantu reka tubita abantu nubwo bose atari abantu bane twabonyemo umwami Uziya tubonamo Yesaya tubonamo marayika cyangwa se abaserafi tubonamo n'umwami Imana reka tubavugeho gatoya Uziya yari muntu ki hano batubwiye ko yari umwami ariko yari umwami umeze gute muze kureba mu ngoma za kabiri cyangwa se ingoma ya kabiri ibice 26 muze gusoma ico gice kiravuga aya makuru ngiye kuvuga mu ncamake kiravuga uburyo ki umwami Uziya yayoboye akiri muto amaze kuyobora ari muto kuko se yari yapfuye ngo akomeza mu nzira nk'izo se yagenderagamo zo gushaka Imana arakiranuka
hanyuma kubera uko gushaka Imana no gukiranuka kwe, Imana imuha guhirwa ndetse no gukomera. Haleluya. Anezeza Imana, bityo Imana imuha guhirwa, imuha gutunga, imuha icubahiro, imuha gukomera. Ariko wigiye hepfo gato ku murongo wa 16 gukomeza, igihe kiragera yishira hejuru. Yishira hejuru agera ubwo yumva ko akwiye kuja gukora umurimo w'abatambyi. Aragenda aja gutamba, kandi hari abagenewe gutamba, ariko abirengaho ntiyubahiriza iryo tegeko Imana yari yarashizeho yuko umwami atari ugomba gutamba, hari ababigenewe. Bahageze umutambyi mukuru n'abandi bari kumwe ngo bakomeye, bariruka baramwegera, baramubwira munareke gukora ibyo kuko atari umurimo we. Ariko arinangira, kandi nyine yari umwami nta kuba bari kumugira. Arinangira, baramwinginga, arabarakarira. Akibarakarira ataratamba nk'uko ari byo byari byamuzanye, cyangwa se kosa imibavu, atarabikora. Ndagira ngo twumve impamvu Yesaya yabonye Imana nahizingiye. Atari yakora ibyo, atarakora ibyo bamubuzaga gukora, arakarira abamubuzaga kubikora, bamugira inama, bamwereka ko atari biziwe. Akirakara, abatambyi bamwitegereza mu maso, arabemba, ibibembe biza mu maso, baramubona, baramusohora. Nawe ubwiwe, Bibiliya ikavuga ngo nawe ubwiwe, muri icyo gice nababwiye, nawe ubwiwe, haleluya, ngo amenye ko yanduye, ahindanye, kuko kurwara ibimembe kwari ukwandura. Arasohoka aja hanze, bamuha akato, aba mu nzu ye wenyine, arinda ageze igihe yapfiriye atarongera gukira. Haleluya. Ndagira ngo nongere nsubiremo aka kantu. Yari umwami wakiranukiye Imana kuva akiri muto. Yari umwami wakomokaga ku nzu aho ise ubwiwe yakiranukiraga Imana. Bwana sifiwe. Yari umuntu Imana yari yarahaye guhirwa kubera ko yayikundaga. Ariko ndagira ngo mbere kurya Imana ari very serious. Uburyo Imana idafite kwihanganira icyaha habe na gato. Imana yanga icyaha. Ari gihe nyine abantu bigisha ko Imana yanga icyaha ngo ntiyanga abanyabyaha, bisa n'ukuri. Ariko ndagira mbabwira ngo mu muriro nta byaha bizosha, hazosha abanyirabyo. Rero yanga ibyaha nyine, ariko abifatanyije nabyo nyine nibo bazosha. Hari ahantu mwari mwasoma mu byanditswe byera handitse ngo ibyaha bizosha, ngo bishe bikongoke, ngo bizasha iteka, ntaho biba, ni ba nyirabyo bazosha. Icyo cyari gitumye mvuga ngo nyine birasa nk'ukuri, bisa nkaho nabibanga kandi bakunda. Ariko sinari mvuze kwibanga, iri risobanuke cyane. Nari muvuga ko Imana itabasha kwihanganira icyaha. Uziya yakoze icyaha gisa nkaho cyakwihanganirwa, kuja gutamba gusa, ndetse birasa n'ishyaka ry'Imana, ariko kandi si ryo, kuko zuzuye kutumvira. Birasa na wa munsi Sawuli nawe agenda akica abantu bose, akisigariza inka nziza, agasiga n'umwami. Kavuga ngo nazizanye ngo uzi gutambira. Imana yaramubwiye ngo ntabwo yishimira ibitambo. Dawidi yaravuze aruvuga ngo yaba wishimiraga ibitambo, mbambi gutambiye. Yesaya Zaburi 51. Ariko ngo icyo wishimira ngo ni imitima imenetse, imitima ishenjaguwe. Bwana sifiwe. Ntabwo ari ibitambo bikomeye. Twari tuvuze uburyo si yakoze icyaha. Narivuze ngo turavuga kuri abo bantu. Yesaya yari umuhanuzi, reka nawe tumuvugeho bukeye. Ahanura mu bice bitanu. Hari ijambo ndibwibandeho yavuze kenshi,
yaje kuvuguruza hano mu gice cya 6 ariko ntiyarivuguruza asa nk'uvuga ko yari yavuze amakosa yarivuguruje aryerekeza ko none hagiye kuribwira. Yesaya yari umuhanuzi kandi numwe mu bahanuzi baza bitwa ngo nabahanuzi bakuru kubera ko bahanuye ibintu byinshi atari kubera ko bari bakuru mu buryo bw'icyubahiro kuruta abandi. Yesaya ngo amare ahanura ibice 5 kandi ntabwo byabaye nyine ngo mu cyumweru kimwe byatwaye igihe runaka cy'imyaka. Akaba yahanuraga mu gihe cy'abami ariko reka tuvuge muri iki gihe cy'umwami Uziya ndetse na se. Uwo niwe reka tube tumusiza aho ngaho turamugarukaho. Hanyuma twongere tuvuge ku baserafi. Abisarafi ni biremwa cyangwa se ni byaremwe by'Imana bibana nayo mu ijuru bihora biramya nta yindi ndirimbo bagira kiretse kuvuga ngo urera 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 urera. Abo nabo ubwabo ni beza ubwiza bwabo buratangaje ndetse benshi iyo bagize nk'iyereko bakabona marayika baza banezerwa umunezero mwinshi nkaho babonye Imana. Uretse umuntu umwe nabonye muri Bibiliya wabonye marayika ntiyagira icyo bimubwira ni Mariya. Yaramubonye aramubaza ngo ni wowe watwaye umwami wanjye? Izubwiza bwe ntacu byaye mutwaye yari akurikiye umwami. Ariko abandi bose bagazamubona ndetse bakavuga ngo babonye Imana. Ni byaremwe byiza byera bifite ubwiza bwo hejuru kandi ibyo bwiza nibwo bwatumye habika ikintu cyabaye hano cyo kutagurukisha amababa 6 yose ngo abaye kuguruka ahubwo kubera ko nabyo byari biremwa byiza byanze ko hagira ubibona akabirangarira ntabona umwana bityo ngo bikitwikira mu maso ngo ubwiza bwabyo bitaje kugaragara hanyuma bagatwikira n'ibirenge bya ngo hari hatagira n'uworunguruka ibirenge ngo abibone nabyo kugira ngo nihagira ureba iyo abona umwami Imana. Byari biremwa bifite ubwiza bukeneye guhishwa nabwo ngo hari abantu atari byo birangariraho bakibwira ko babonye Imana bagasana bagiye kunyurwa n'ico babonye ico. Twari tuvuze ku baserafi hanyuma arongera avuga Imana. Abo baserafi ubwabo ngumwe abwira mugenzi we aramubwira ngo arera arera arera. Ntabwo indirimbo yari irangiriye aho ahubwo ni uburyo bwo kugira ngo umwanditsi atsindagire ahamye cyane kuyu yera. Bwana sifiwe avuge cyane ko yera kandi kwera si bene uku kwisi iminsi cyangwa ikaratasi nk'iyi nukwera nyine kubumana nibivuga ubutagatifu nibivuga gukiranuka kw'Imana. Bwana sifiwe aravuga ngo arera arera. Twari tuvuze Imana. Bwana sifiwe reka dusere nk'abagaruka twibaze ngo mbese Yesaya abonye Imana zarangiriye aho cyangwa hari efe zabaye haba hari ibintu byabaye. Reka aribyo tuvuga. Yesaya abonye Imana yabonye ikintu atigeze abona mu bice 5 byabanjije. Mu bice 5 byabanjije hari ijambo ryagarutse ashaka kuvuga. Yagiye avuga ngo mubonye ishyano kuri mwe mukora ibi cyangwa mudakora ibi ishyano. Iryo jambo yarivuze inshuro 6 mu bice 5. Aho naho yavuze ngo ishyano gusa ariko hari ahandi yagiye akoresha andi magambo agaragaza ko abo bantu bahuye n'akaga kandi Imana igiye kubahana kubw'ibibi bakora. Ariko ageze muri iki gice twasomye aravuga ngo mbonye ishyano kuko ndi umunyaminwa yanduye kandi nk'abatuye mu gihugu cy'abanyaminwa yanduye. Sinzi niba mwumvise uburyo asa nk'uwivugurujemo yagaza abona abandi uburyo kibagushije ishyano ariko ageze muri iki gice kuko abonye Imana. Bwana sifiwe kiyaba kibonye abandi aribona. Kimwe mu bihamya bizagaragaza kuri mu nzira ija mu byusa nuko uzasigaho gukomeza kubona ibibi by'abandi ngo bise nk'ibibaye byinshi kuruta ibibi byawe ngo hasa nk'abaye komparezo ngo nyanaka ngo agira amakosa cyane ngo nubwo naje nyagira uwoga nuwabayiga nkamwiza kuruta nk'abandi iwe gakora asa nk'uwemera
ngo nubwo nawe yagira ngo ariko arandusha kuri kompara n'abantu Yesu niwe rugero rwo kwipimiraho iyo baruvuze ko Yesu harayagira tuba tukumvishije ariko ibyanditswe birakunyomoza Bwana sifiwe haleluya iyo umuntu ari mu nzira y'ububyutsi iyo umuntu ari mu nzira yo kwegera Imana kimwe kiza kibaho aje yibonaho ibibi ndetse n'ibyo abandi batita bibi aje bibona nkaho ari bibi Bwana sifiwe rimwe na rimwe bakavuga ko akabya kandi wari kubona n'ukuri atakabije ahubwo ndabona ukuntu batari kuba bibona arakana kamwe twari duturanye kabwira umuntu umwe karamubwira ngo karamuhamagara mu izina karamubaza ngo kubera ko usa na Yesu cyane abantu barahagara bose baje kureba ko kana kitwaga Bwiza bakarebye karongera gahamagara wa muntu mu izina karavuga ngo ariko kubera ko usa na Yesu cyane barahindukira abo bantu bose abantu bari batashe bavuye ku kazi abandi bavuye ku masomo hari saa sita baje kureba uwo muntu usa na Yesu cyane bamwe baravuga ati ko tubona adasa na Yesu aravuga ati nico kibazo cyanyu ahubwo se Yesu mwaba muzi uko yasaga ni gute mutari kubona ukuntu basa komeze ngira ngo arakaza ku kana ni gute mutari kubona ukuntu aba bantu basa uyu muntu asa na Yesu batase no kubera ko afite ubwanwa bwinshi atoya ati ntago ari ibyo atese azabagurira bombo hatuva kandi mwabisomye ko Yesu yagazagurira abana bombo kandi karakana kiga muri gardienne ati nuko ngo ntabwo kuva gukuntu abantu batari kubona ukuntu uwo muntu asa na Yesu abaho urugero rumwe ngo ukuntu uwo muntu asa na Yesu arabwira ngo akunda abana ngo ejo bundi ngo akana kaje kamwirukira nyina ari kugakubita gafite ibyondo ngo ahita gaterura yambaye ishati y'umweru ngo kandi yaragiye kubwiriza ngo ntiyanatashye ngo yarakomeje aragenda ngo muri uwo muntu adasa na Yesu rimwe na rimwe hari igihe abantu batabibona ariko ni kubiba biri reka nihute Yesaya imwe muri efe zamubayeho dukeneye ko zitubaho nuko nitubona umwami tuzamenya gukiranirwa kwacu tuzasigaho gukomeza gutunga abandi intoki tukamenya ko natwe ubwacu turaba kugirirwa imbabazi nk'abandi bose bizatuma twimenyaho ibyaha ndetse n'abandi batatuziho na bya bindi natwe ubwacu tutajaga twibonaho aravuga ngo ndi umunyaminwa yanduye reka kandi tugasuzume neza Yesaya umuhanuzi w'umwami Imana wahamagaye utarihamagaye aritaba uyu niwe turi kuvuga niwe uri kuvuga ngo ndi umunyaminwa yanduye Yesaya niba hari urugingo yari afite yagombye kwirata ko rwara kuruta izindi n'akanwa kavuga iby'Imana n'akanwa kavuga iby'Imana ivuze hari urundi rugingo mwe mutekereza ko rwaba rwari rwera kuruta ibindi ejo bundi nasomye hano nibuka umugani umwe w'ikinyarwanda zivuga ngo akari ku munwa ngo akari ku mutima gasesekara ku munwa mu yandi magambo niba umuntu utera ari wo wirirwa guvugira Imana mu yandi magambo ibyo yavugaga aho bikomoka ni mu mutima naho ntihera murumva aho hera timwumva ko naho haketse mugani w'aba bandi Bwana sifiwe uyu ni Yesaya turuko tuvuga Yesaya w'umuhanuzi Imana yahamagaye ikamuha umurimo oya sibi byanone by'imiryango cyangwa ubwo tugiye hari umuntu umwe yatangiye kanisa ino muri Kenya arampamagara arambwira turabona ko twabanye gutya na gutya none ga ngwino mu ikanisa zo kugira umuyobozi w'ivuga butumwa ndamubwira nti nimba ari igitaho narindikira rutico ko nari ifite iryaje nari natangiye urumva ko igiti nari ifite cyaye kikirutico ngico ariko icyo nari nshatse kuvuga si iby'igiti impamvu yarazanye nuko yari mwene wacu nyine mbona nyine ntakanisa yatangiye agatorero ariko Imana ishimwe ko yaje kurikoresha no mu mafuti yacu Imana iziguma ikagira ubuntu gusa yarampamagaye nyine turari wiwe turubivugaho tiyumva ukuntu utari kumwumva
kandi ni mwene wabo ngomba kumurwanira ishaka. Ntabwo ari inzira yoroshe gukurikira Yesu. Ese ako kari kaje gute? Turakaretse. Duhe Yesu icubahiro. Yesaya wari umuhanuzi wahamagawe, utihamagaye, utahamagawe n'abantu. Wahamagawe n'Imana, ya indi Bibiliya yatubwiye ngo irera, irera, irera. Bwana sifiwe. Ese nabarambiye kera? Umwaka Uziya yatanzemo, Yesaya yabonye Imana, yicaye ku ntebe irengeye, mwenda we wuzuye izuye, bakerubi n'abaserafi bari imbere ye, bapfukamye hamwe bose bavuga bati haleluya. Ndimo ndashaka ko mwumva uburemere bw'ibintu Yesaya yabonye. Yari umuhanuzi ukomeye. Ese wacu uko twavuga nkande ba, yaravuze ngo tuvuge bicino ariko nawe aroroshe. Musarire yararemereye uriya mugabo Yesaya. Murebye nk'ibintu yahanuye ko mu gice cya mbere yararemereye. Yavuze uburyo k'Isiraheli ari mbi, ayibwira ububi bwa tuje tukaba nk'ababibasomera tukavuga uburyo muri babigurishye kandi muri babi kurenzaho, ariko nyine bari mu kubabwira ko muri beza, turahasimbutse muri babi. Mushaka ndi bugasubira kumpa umwanya. Nari ndimo nshaka kuvuga ko turi babi niba nyine tutisunze umwiza titwabasha kuba beza. Muzorinda mupfa mukiri babi, keretse gusa nimwegera umwiza ngo abamara ububi bwanyu kuko mwarabuvukanye. Hari filozofi zirino zivuga ko umuntu ngo avuka ari mwiza, rimwe na rimwe mukavuga ngo abana banyu ngo bavutse ari abamarayika. Kinyoma. Ibyo si ibyanditswe. Bavuka ari abapagani. Kera abantu baracanganyikiwe. Dawidi nuko yanditse. Dawidi niko yanditse. Aza bavuka ari abapagani, mfite abana batatu, kuko nyine n'udupagani dutoya. Pagani dutoya ndiko ntoza Imana ngo tuzokizwe. Ubwo ko turavuga ubutumwa bwiza, si bwose? Ibyo nari mbivuga iki? Hari igihe abantu bishakaho ibyaha bakagira ngo ubwo nico kizatuma imfura zirimbuka ari nyinshi, bakagira ngo ubwo batakoze ibyo twita ibyaha binini cyangwa se bininiri ngane b'abarundi, bakagira ngo ibyo bizotuma batarimbuka kandi batarigeze bimika umara ibyaha ari we Kristo. Dawidi yaranditse aravuga ngo mu byaha nimo mama yamzariye. Bamwe baza bashaka kuvuga ko ashobora kuba nyina yari afite mupango wa kando, akaba ari bwo buryo yavutsemo. Oyaye, uzosoma uwo murongo wose neza, si ukuvuga. Ntabwo uzutangira gusa ngo mu byaha nimo mama yamzariye. Haruguru hari ikintu azabanza kuvuga, muzogisome namwe. Tubashakiraga byose. Ndabatumye ni Zaburi 51. Muzohasome neza. Hagaragaza ko umuntu avuka ari umunyabyaha. Mbaho urugero ababyeyi bo barabizi. Iyo umwana yarize bagatinda nko kumwonsa, hazabigiye bamwonsa ataramenya aramenya, akarya azaba arya amenyo ntayafite. Cyangwa akivumbura, mwibwira ko ari umwuka w'Imana se? Mwibwira ko ari ubutagatifu butuma bivumbura? Oya, ni icyaha, ni kamere y'icyaha iri mu muntu, nubwo atari bari ko nyine afite kamere zimubwira ngo wamugira gutya. Reka mbahe ikindi. Ntimuri umugufusha abana se mu gitondo na nimugoroba, bamwe bafite amezi abandi bagapfira mu nda n'ibindi nk'ibyo. None baza bishwa n'iki niba baba barabere? Reka mbibabwire gutya. Imbuto icyaha cyera imbuto yitwa urupfu. Hanyuma urwo rupfu rwaje ku muntu kubera icyaha cya Adamu. Icyaha cya Adamu nicyo cyatumye umuntu wese agira, nicyo gituma babita ngo ninyo ku muntu, agira inkomoko kuri icyo cyaha, aba afite DNA y'icyo cyaha muri we. Mu yandi magambo, turi abanyabyaha atari kubera ko twakoze ibyaha, ahubwo dukora ibyaha kuko turi abanyabyaha muri kamere yacu. Reka mbyite gutya, we are sinner by nature.
turabanyabyaha ku bwa kamere ituye muri twe. Narivuze iby'urupfu. Iyo baje kuba abana bavuka arabere nk'uko Adamu na Eva bari bameze bakiremwa, ntibagombaga gupfa, kuko gupfa ni ingaruka z'icyaha. Rero impamvu bapfa mu gitondo na nimugoroba ni ukubera ko bavukana intege nke z'icyaha muri bo. Rero niba uzi kana kaba ari akamarayika, tagira ukigisha Imana hakiri kare, kuko nta gapagani. Uwo kwibaza ngo none iyo bapfuye bazaja mu muriro cyangwa bazaja mu ijuru, ibyo simbizi, nimba imenya nzobibabwira, ariko ntabyo nzi, ntabwo ndabona ico bibiri bivugaho. Ico ko rashobora kuba ari ubumenyi bwanje nimba ubona Imana nimba umwanya nzobibabwira. Ubu nyine byaroroshe bitu bizaraje, dushobora no kubishiraho bikabageraho. Ariko nari nshatse kuvuga ngo ntiwibwire ko iyo wibombaritse cyane muzoja mu ijuru, ari iby'imfura ntizosha, ariko zizosha nizitizera Kristo, kuko tubasha gukizwa gusa kandi imirimo dukora yose ibasha kugira agaciro gusa iyo ikorewe muri Kristo. Ariko ibikorewe hanze n'umunuko. Ese uko ndaguye ba? Sawa, mureke babaza. Ngabo baza papa. Aya niyo materaniro meza, ari ikintu kiza kimbabaza iyo kandi ukuvuga n'ukuri, kumva ko tuvuka n'icyaha cya Adamu. Jewe nta ruhari nigeze ngira ku gucumura kwa Adamu, niko kuri. Noneho abana banje mzaye ngo bakavuka ari abapagani, habe nawe wavutse. Jewe na data na mama na munyamurenge, Kristo araza Adamu wa kabiri, kandi aruta kure cyane Adamu wa mbere. Kubera iki gukiranuka kwe ko kutadukurikirana tutabigizemo uruhare? Sinzi kumvise. Numvishije. Imana iguhe umugisha. Ikibazo babajije mwacumvishije? Mukeneye kucumva. Ijambo rya mbere ndabamenyesha ko ntazi ibintu byose. Iryo tangazo murimenye. Ndabamenyesha ko ntazi ibintu byose, ariko ndagusubiza kugeza aho mbasha kumenya. Haleluya. Reka nkubaze ikibazo, reka mubaze nk'umunyamurenge. Narimvuze nti mureke mubaze nk'umunyamurenge. Abatarabanyamurenge nabo bashobora kumviraho uko iwacu byari bimeze. Ngira ngo ntabwo ari ivangura ribaye. Ngiye kukubaza, sogokuru wawe iyo yabaga yarariye inka y'abandi cyangwa yaragabiwe inka y'abandi, hanyuma ntabashe kuyitura, bazaga kuyikwituza ntayo wariye cyangwa ntibazaga? Siko byagendaga? Uko se ndasubije ba? None kubera iki muyishura kandi atari mwe mwayiriye? That is it. Uko se ntibisobanutse ba? Reka dusubire nari nsubize nk'umunyamurenge. Uri umuki data? Yego. Dusubiye inyuma ibisekuruza 10, tukagenda mu bijanye na siyansi, tugashaka amagufwa y'ukomokaho. Dusubiye inyuma ibisekuruza 10, tukamupima nawe tugagupima, twosanga hejuru ya 90 muhuje. Mu yandi magambo, nabyita gute? Iyo aje gupfa, reka byita gute? Iyo aje gupfa utarabaho, waba yarapfiriye muri we. Niba rero yarapfuye uriho, mu yandi magambo ariho muri wowe. Siko bimeze? Nuko bimeze kuri Adamu. Icyaha yakoze kimeze nka DNA, ntaho cagiye, cyagumye kuba kuri gahunda, cyagumye kuba mu muntu. Ndetse iyo ataza gukora icyaha, tuba twaragumye kugira bwa bugingo bwe. Sinzi niba ibyo ndi kuvuga byumvikanye. Hanyuma rero wari urimo uvuga ngo none ko Adamu wa kabiri ari we Kristo yaje, ntiyarangiza ngo
ntiyaza ngo ahita amaraho icyaha nk'uko uwa mbere yaje agiteza abantu bose. Imana iri souverain. Paulo yaranditse aravuga ngo wowe urinde cyangwa se njyewe ndinde ubasha kugisha Imana impaka. Uko yashatse ko ibintu bigenda uko niko birivuga ni kuzigira. Niyo yashizeho umupango uko ibintu bizogenda. Ibyo birasa nko kuyibaza ngo nikiza gituma umwana umwe afite yinga undi agapfa afite imyaka 100 irenga. Niko Imana yagennye. Kandi ntawo hari kuyibaza ngo mbese ibyo wakoze ni ibiki kuko ni Imana. Haleluya. Bibiliya ivuga ngo ndi Imana ikora ikishase mu gishaka. Mbese wowe urinde njyewe ndinde wobaza Imana ngo mbese ibi wakoze ni ibiki. Uko ni kwiri kandi iraguma ikabiyera ikaguma ikera ikaguma ikera ikaguma ikera. Igikurikiyeho nuko nubundi ntacu ukora kugira ngo ukiranuke. Ndetse niyo wagerageza gukora ibyo twita ko wakora ngo ukiranuke, ubutumwa bwiza nahawe nk'uko Paulo nabaza bivuga bugaragaza ko nta gukiranuka umuntu yo kwibikaho ngo kumuheje kwinjira mu bwami, keretse gusa iyo ari mu Kristo ni uduha gukiranuka kureba. Bwana sifiwe. Ni lazima nimtumikie Mwokozi Bwana wangu, nisipoifanya kazi yake siku moja nitaimba. Haleluya. Kubera ko ari mu materaniro atari mu ishuri nta bindi bibazo ntekeza turi bwakire. Reka dukomeze. Umuyobozi wa gahunda yicaye. Kubera ko ntarebye isaha ya minota wambaye nigera umbwire nicane. Hasigaye ingahe nibihari? 5. Reka dukomeze. Ku murongo wa 5 havuze ngo ngwishije cyano ndapfuye. Yibonye nk'upfuye kuko abonye uwera cyane kandi we yanduye. Hanyuma kubera ko amaze kwimenyaho gukiranirwa kwe kandi yari afite impamvu zimurengera ari gushingiraho, nkuko natwe rimwe na rimwe hari igihe dukora imirimo y'Imana ndetse tugakora tukitanga cyane tukibwira ko bihagije kuturengera, ariko ntibihagije. Yesaya ni akarorero keza. Yakoreye Imana ariko ngo ayibone abona n'umunyabyaha, aravuga ngo Mana ndapfuye we kuko ndi umunyaminwa yanduye, kandi arebye iruhande rw'abona abantu bose bahatuye nabo baranduye ni nkuko kwe kose. Wibuke ko nubundi kwandura kwabo yakubonye mu bice by'imbere, ariko noneho kandi ntibivuze ko ibyo yahanuye bitari ibyo. Oya, aba bantu koko bari banduye kandi bari bagushiriwe n'ishyano kandi bagombaga kubwirwa ibyo kugira ngo bahindukire, ariko haburaga icyo kwibona nawe nk'ufite ikibazo. Hano rero aravuga ngo ndapfuye, yararimo agaragaza rwose ko agushije ishyano ko agiye gupfa, ariko kuko Imana yacu ikigambira atari ukutwica ahubwo ari kugira ngo tubone ubugingo ndetse bwinshi. Nicyo cyatumye yohereza wa musarafi araza azana ikara arikuye mu rugara ryaka ariko mukoza ku munwa, aramubwira ngo gukirerwa kwawe kose kugukuweho. Ku murongo wa 8 reka turimo kwihuta iminota yashize, aravuga ngo numva ijwi ry'Umwami Imana riti natumande ninde watugendera, maze ndavuga nti ninje barinje tuma. Amen. Bwana sifiwe. Iyo umuntu amaze kubona Imana akibonaho ububi akamenya ko akeneye gutabarwa, akamenya ko nta kindi cyari kimukwiriye uretse urupfu, kuko gukiranirwa kwe guhwanye n'urupfu, ibihembo by'ibyaha ni urupfu, amenya neza ko nta kindi kimukwiriye ahangaha arapfuye. Hanyuma Imana kuko igambire kuduha ubugingo, nibyo bya bindi warubajije ngo kuki tutabigiramo, kuki Imana itabikora nta ruhare tugezemo. Nusoma urabona ko marayika niwe waje santi yigeze avuga ati muntabare. Marayika atera intambwe araza mukozaho ikara ku munwa, ubwo arakira, noneho arakunda rera kuko yejejwe n'uwagombaga kumweza atari kwishaka gukiranuka kwe. Kandi iyo twibesha ko dukiranutse bituma twishakira icubahiro kuko twibwira ko tugikwiye nk'abera, ariko n'ukuri turaciriritse cyane
ku buryo twari dukwiye gutanga icubahiro gusa no kiguha kakuriya kutwiyegereza nyine bisa nk'ibiteye isoni kwegerezwa kuriya kandi uciriritse wari ukwiye gucishwa bugufi kubw'ibyaha byawe ndetse no kubwa turoroshe ariko Imana ishimwe ko yaduhaye kuba abera bazamura ibiganza abateraga bareke Imana ishimwe ko yaduhaye kuba kubw'amaraso y'umwana wayo kandi nduwera pe sifite ubwoba bwo guja mu ijuru sifite ubwoba ko ndajayo kuko atari ukwaje ari ukuwancunguye utuye muri je aba muri je ndetse n'amaraso yaje yivanze naye ndanyuzwe kuko mufiti ndamahoro nari ndimo avuga ngo yaravuze ngo ndatuma nde Yesu yaravuga ngo barije utuma ntimwumva noneho arasa nuko ufameza ko noneho nyene ndi qualified ndashyitse ndera kuko ntagifite ukwanje ubu noneho wontuma mbese muri twe harwo tuje twibonaho ibimenyetso byo kuba dukeneye Imana reka duhaguruke dusenge mbabwire uko dusenga tugiye gusenga gutya tugiye kwinga Imana tubwire ngo Mana heneye kungenderera byimbitse nguzu nkore hahandi ntari narigeze nkwemerera gukora ahandi ntazi ko nanakwimye uzuwankore wahindure kugira ngo mbashe kubona kwera kwawe ahari waba umaze igihe mu murimo w'Imana nka Yesaya ahari waba umaze igihe kinini ukora iby'ubwami ariko hakibura iki hakibura yuko wabona umwana twinginga Imana tubwiye ngo Mana shaka kongera kunkoraho nongere nkubone busha muragira se ngo Yesaya ntiyari yabonye Imana none yari yarayimuhamagaye gute bigeze guhura ariko wongera ubwira Imana ngo nkeneye kongera kunkoraho haleluya wongera unkoreho reka nsabe mwene data aza tuyobore muri iryo sengesho murakoze Imana ibahe umugisha